umuturanyi yabaye umuturanyi naje narebewe banze nsigaye nkunda umuturanyi Gato ni wewe njewe Rufonsina uraho ndaho ndaguri kumba nasaho mbagaze Mbega ukundi wahindutse we cyokoza ndakubeshe Rufonsina mvugisha gukuri urasanga akavumbura amashiga Imana ikubabarire Rufonsina Ngimana igira iki ayoyoyo cyokoza gato dabinda abantu bavugaga ngo izina ni ryo mundu ndago babeshaga gato ibintu bya byaragiye biriza yangurutse birazamuka biratambika biramanuka byidimbura nasi ngo bi umva ibintu bya byose byabaye gatogo byarivanze pe urasa gute koko urasa nabi we gato uheruka kujya he rega umuntu ntagatungwa n'ibiryo umutsima ibirayi ibitoki atungwaga niki utari ijambo ry'Imana Hey, ni mugishambo y'Imana rero inzara iraguhitanye ndakindurire kukumarira umva do umeze ngo none amaso gawe gakuvuyemo yodo garakanutse do umeze gucya umujosi gwaje imbere inzara irakwishe gato urasa nabi cokora ndakubeshe urasanga ngakavumbura amashiga Sir Fonse urabizi ko kunegura ari cya asa ko numva kuvuga ibintu by'Imana gusara he kuva jyari wo gatogo wo wamenye Imana bara ngukubwire ndonza na ibintu by'imitwa ndakuzi kwabanye mu nzimwe urkumva kuburiri bumwe ndakindo wambesha urabizi ibyo bindi bya byimitwe none uzukundi none umezesha gato bana we wozi imana kuva jya gatoguzi wa kera ntago ari wungubu gatogo yarahindutse we uhinduka ndakindo nakimwe wahindutse cokoze kindo mbonye none uzukundi umeze gato ndanakubesha umeze nka bya bindi bambikaga imyenda ku muhanda ku maduka bitaga ibimaneke inzarira kwishe urasa nabi ndi wareba ahubwo rero mpare aho ngubwire twavuze ibintu byinshi twisibanga mu bintu byinshi ngabantu binjuti ngira kubaho ndamugore ufite urumva bimeze gute ariko mfite Yesu gatako we ngufite Yesu Yesu se ni umugore umva icyo wacise Yesu ni umugabo niba ahubwo none ukunda Yesu ngo umugore wawe ago ni amahano ndakindu wifitiye yeye mbega gatogo we nase kuva jya rubundi uteka imitwe He? Wamenye imana gute? Amva rero, ndakoze buri amafaranga gagushiranye, inzarira gukubise wumva ubwo ngo burayaze, uravuga ati njye rero gatogore kamva ati ya mbere nje guteka ibintu by'imitwe, ndebe ko nabona maramuko, iroko, urasebye, ubwo mushinga wagwize nabi do. Gurahombye. Fonsi. Ni kariko. Gucura ubanza ntago ari byiza, ariko najya nkubwire yuko kuba witeka nubwo bwenge kandi kuva mu byanyi ko kujijuka. Ubwire niba ari uko bubahaga uwiteka ubahinjije burundu umugigura gukaranze ubahinjije uburango baguwiteka umeze gutyo kuri guteka imitwe uhita gakundaga abantu bibaba abanyamitwe bagendaga bari guhimba wowe z'Imana cokoza gato urandavuye cokoza ufite inzara Fonse reka nkureke gusa ndishimye kongera kukubona wishima sumbayi cyari amafaranga gahombereje nani kurinde indi mivumo ngawe indi ndagura n'abantu babakitindi ngawe gatogo we gato banzurize ushaka gatogo inzarira mwishi ewe imana igira kamaba koko Ni byiza hano message wayibonye Nasutambeshye koko mfite wowe umwe mugambi mfite iyi gahunda no kuko ufite umugore ufite abana Nese jange ningira umugabo bizagenda gute Uya na muntu wanjye mu matwi Ndiyo abitekereje rwose mfata umwanzuro kandi ntutekerejeho cyane. Oya umwanzuro nawe ufashe pe kandi cyane.
ahubwo se wampaye akanya nkavugisha umuntu uri kumpamagara. Samukoze. Oui, chérie. Witeze ko numva arakaye. Sha urafuha susi mukubye nkaita ngo uhamagara. Ntugafuye cyane ariko kandi umva uzatuma nkwanga. Barata urabizi ko ntabikora mbadi mba ndi kwikinira da utongera ukarakara. Sawa sawa nanjye ndagukunda. Abiri wiyo bari nyakura gabi muhira bari hanagura gicuya iyo ndirimbo rayizi akumareka amazi njyankuba igiye wahereye uririmbo uririmbo nta nubwo ashuka ngo munitekerereze ngo ugire ute ntekereze uko ari yago nawe usubitekereze nda ubu ngo bari ibintu nshaka tuganiraho. Hari ibintu ntakubwiye ariko naje kubitekerezaho neza nsanga uyu ari wo mwanya wo kugira ngo mbikubwire kuko n'ubundi nabifatiye umwanzuro. Kuneye ubwoba? Oya, ntabwo uteye ubwoba ahubwo ugomba hari unyumve neza, si byo? Bagiye kubona turya neza tukambara neza tukanywa neza tugasohokera aho dushatse mbese twaba mu buzima bwiza ariko ibyo byose we ntabwo wari uzi aho biva. Ariko nifuzaga yuko mbikuganiriza kuko n'ubundi nafashe umwanzuro. Nari mfite rero umuntu wamfashaga ibyo byose yari umuterankunga ariko yari yubatse. Sugar daddy? Yego. Nuko nguko yaramfashaga ariko natekereje mfata n'umwanzuro kubera yuko nasubiranye na Govinda ndabona ibyo gukomezanya nawe atari byo kandi ejo bundi nanjye nzaba umugore ibyo nakoraga ntabwo byari byo pe gusenya nanjye umugabo wanjye aramutse yabikoze ahandi nababara mu by'ukuri pe. Hari ikintu ntari kumva neza. Ntago numva ko wowe Brenda sister wambuzaga kujya kwa Kadofra amafaranga ahubwo akaba ari wowe uca inyuma ukajya kwakaba umugabo none ufite n'umugore ukajya kumwaka amafaranga. Nyine ibyo ngibyo nanjye nabikoraga kubw'ibyo byose nakubwiye gushaka kwambara neza kubaho neza gutunga telefone nziza gusohokera ahantu heza hahenze kandi ibyo byose nawe urabizi ubuzima twari tubayemo mu rugo ntabwo nabibona kuko bikwiye kandi ikindi kutabikubwira uri murumuna wanjye pe kuko kuza kubikuganiriza sinabona aho nguhera sinabona n'uko mbitangira nta mbuto naba ndi kukwerera. Nawe ejo niyo mpamvu najya kumva nkumva wabigiyemo rero niyo mpamvu ntabikubwiye mbikubwiye nafashe umwanzuro wo kubireka nabiretse pe habe no kongera umva. Sha ndishimye maze ndumva ari byiza gusa nyine sha ni byiza pe ya umwanzuro nafashe ndagira ngo nawe tumvikaneho tubiganireho neza urabona nimba nabiretse Govinda nawe wenda n'umuntu ukishakisha aracyaba iwabo ejo gutya na gutya urumva ariko ubuzima bwa muntu ntawe umenya uko ejo hazaba hameze wenda ashobora kuba atameze neza ubu ngubu ariko ejo yamera neza bikagenda neza ariko muri ibyo byose kugira ngo dufatanye nyine tureke kujya mu bintu nk'ibyo ngibyo urabona turi abana b'abakobwa turacyari batoya nta mpamvu yo kwishora mu bintu nk'ibyo ngibyo natwe ejo bundi tuzubaka. Nagira ngo nkubwire duhaguruke dushaka akazi
katubesha ibyo byose tukabikora tutabikwiye muri abo bagabo tuba dushaka ngo badushimishe urabyumva gute cyam maze ni byiza gusa nanone sinabura kugushimira teye intambwe nziza cyane urabizi nange ntago ndi perfect sibyo harya nkuvugisha ibintu byinshi nyine nka sister urabizi abantu bavukana dora dushwana dupfa ubusa imwe na rimwe arijye ungira inama ku bintu bigaragara arahise kwegize no kunywa ngo nindeke Geoffrey kwera ko babonaga wowe namushakaga amafaranga ntamukunda ya kandi mu byukuri ntago ngwiye ntago na mbere ntago nakundaga Geoffrey numvaga nyine ari giturage kiraho nshaka gukura amafaranga ariko nakubeshye unsige nkunda Geoffrey so nawe rero niba umeshe kan kumva wishakira Govinda wawe nta n'ikintu kiza abo bagabo nta nubwo nzi ko babikora ibyo bintu kugira ngo badukunze wapi ntago badukunze kandi nanone tekereza ese ibyo bintu dukorera abandi bo babidukoretwa kwishima byambabaza riga nange ndumva bamugane trake n'icyo dukora wahaguruka nahaguruka tuve mu rugo dukore pe cyangwa rero uzabe maso umubere umwana mwiza nimba nawe wemeye kubihindura ubona ngo mama nta kibazo kabisa oya amafaranga ngiye kuyabona arandi ntegereje ko agera kuri konti ku buryo nahita nyakohereza yose icyarimwe uburyo imari nazajya nyibonera igihe sawa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بانا رفيقي عزيمة تنشكر مونغ الحمد لله يا ديو ساسا نتاكا ونسايدي باب نداشاكا ومشوفيري نداشاكا ومشوفيري كومرينو ميسكا بسانجي كجرا كازي كنش چاني nimo ndashaka umushoferi wo kuntwara nyine w'ukwezi ntembere ukwezi n'isi yose wakwihanganye kweri wakihanganye byibura ku mafaranga bari kuguha kabisa ndaguharenze ariko byibura uzumfashe ntago binyoroheye kuba nashaka umushoferi Okay, sawa basi none reka musaba akantu mfasha unshakire none mfasha unshakire kabisa ndiyo sawa sante salamu alaikum akobe uzikina umaso umwanya ndi kumedita kirasekeje ibaze ko ndi kwibaza ukuntu nyine kuva twatana ubu twahuye nyine twahuje urugwiro urareba twakumanye byasubiye mu buryo ndi nabuza ahantu mera meze nk'umuntu uri gutangira mu rukundo ndi kukureba nkabwe se ngo usome guhobere gushyika ibizo Nawe sinzi niba ibyo bintu ariko bimeze. Umva wumve wisanzuye rwose wumve ko ari ibisanzwe. Ashaka bireke ntabwo uzi ukuntu yandi kukureba mu maso umuntu umeze nka nyina wa jambo. Ahubwo utangiye kuntera isoni ari wowe we. Oya sha maze uzi ubwiza ufite umeze nk'ikirere kiri mu mukororombya. Nakuri ko Imana nta muntu wese utabibona. Iriga ntabwo ari njye ugukunda njyenyine. Mbundi kurwana intambara meze nka ramba mu bisheke cike ntuhise abohoza umwana ibintu byinshi cyane urabona uzi intambara ndwana
uzimenye kwa tugambo twari twa nari nkumbi ubundi binge nari nkumbi inseko yawe inseko yawe rero uzukuntu imeze imeze kirere gihehere nkuri kesha reka guseka be so beautiful babuja kandi kugushaka uranshakira iki musebe nyine hari byo ngushakira nyine ndashaka turi babiri twenyine ubwo se nibicyo ushaka kumbwira koko bimbwirire hano ibyo nshaka kukubwira bigomba kubangiye hagati yanjye nawe ngurashikira ngo sheri wanjye arakare mbabarira ubimbwirire hano tamuneza kagira ngo hari ikindi kintu dupanga asanga ntare no basa nari byo mupanga ndese ngombwa kumuca mu ijambo reka bivuge birangiye oya nabe no dupanga msebe bimbwire nta kibazo nashaka ngo mfashe umupe ku mafaranga angahe 2050 eh 2050 nzeba yo mafaranga nayo kuraye kano kanyu je gucuruza umuziki uje gukora indirimbo 2050 Yeye nashaka kukupa mafaranga. Kuse 2050 uba wamfashije. Shana ngo nayo na kano kanyu. Nyanga. Cyakoze ndakugeragereza make. Msaza umeze neza. Umeze sawa. Ariko nayo ndagushaka. Utaragenda. Gusa urashaka 2050 ngaye musebe. Oya nagarya amafaranga. None zubwo ngubwo nari bimbwira. Ndahari. Sambe ngutegereze hano hanze. Ari bisuri hanze se njya gutana ari binimara kubagarira urukundo naza kukubwira. Samsaza. Samsaza. Mabya kibazo. Afuze 2050 ndikanga. Birimo indirimbo ya audio nziza. Umva none nawe ahanisha ugusha. Yahiti kandi yahisaduha amafaranga iri gabe. Reka nkubwire. Nturi kubona gutya ndi gusurvivinga ntaragafata. Uzi ningafata. Koko mana yanjye. Nzasinyira ama miliyari. Urumva kontra ya make nzajya nsinya ni miliyari. Nzagura benzi ya Barbas. Urumva njye ntwari ikizongereza ingawe. None abantu bagiye birirwa batekereza ku makontra ndi gusinya. Bafite ubwoba bavuga ati ntago ari we. Buri abahanzi niko tumeze dukure amafaranga abantu kubera batubonaga tugenda n'amaguru dukiringa ku mihanda ama nago biba kubera bo babo barabikoreye imyaka n'imyaka ariko nge n'uzajya umbwira ngo sherinda gukunda waramutse mukunze hit sinya contre za miliyari ni ya miliyari gusa ntago nzajyamo cyakuriyo nzabanza gusinya ni ya miliyoni 150 ubundi ni miliyari sibyo Benz Barbas Benz, Benz, Benz. Good kwara, no. Rumva, bizaba ari umunyenga n'indege tuzahora mu kirere. Nk'inyoni. Cha Imana ibyumve pe. Nibyo ryo mamubwira. Utazajya ubona gutya ndi gwasoringa ndi gutigita. Anava mu mugabo bikakurenga. Ubundi subona nari umugabo nyamugabo. Sibundi kudaheruka gusohora indirimbo. Beke. Uzindirimo mfite? Hakubi uzi kutajya umenya yuko ndara medita. Mfite indirimbo bayita ngo ngwiki akadege. Kaosema akapera. Arakumbira ijwi ryanjye. Byatari. Nta n'amagi nariye, nta n'ibitungo. Oh, ya ndirimbira uko ushatse nta kibazo. Ijwi ryawe rihora ari ryiza. Kanagere gutya none ngo kubitira ngo rebe umeze. Nakanyoni kari mu cyari. Sibyo. Gwenyire ngane. Sije. Kapuchini kanje. Okay. Nakubonye wambaye bikini. Yeah. Nagira kure hareha. Ayuhu. Twari muri sama tamtamu. Yeah. Nagira kukomeka. Na nubu ani Iyaha Uwangu mye mune chereso Bisto zawe Zichaka venchu muri samata Inyuma Awe Hichaka venchu muri samata Niko wadze kufamo
Urwarira katege iya na kurwarira katege na kurwarira katege si yangi. Hamwe na Gorilla Games ushobora gukora cash out ukoresheje USSD yayo akanyenyeri 8.78 urwego warangiza ugakurikiza amabwiriza wagera kuri 5 ugakandaho ubundi ukabikuza amafaranga yawe. Wow. Do hirya gato y'inzu ntuyemo nyine hari umuturanyi. Voilà. Noneho sinji hamagara Rufonsina wanjye umuturanyi yabaye umuturanyi. Yeah.